Yego, muraho neza, muraho bakozi b'Imana, inshuti z'umusaraba, abo duhuriye ku rubuga komera ukomeze abandi, abari mu gihugu cy'u Rwanda, abari hanze yacyo, nshatse kuvuga i Burundi, Bujumbura, Uganda, ababa bari muri Kenya, ababa bari Tanzania, ababa bari Congo, Sudani, abari muri Afurika yacu cyangwa se abari mu mugabane wa Aziya, abari i Buraya, bose turabahaye ikaze ku ijambo ry'Imana. Uyu munsi tugiye kuganiraho abana b'Imana, duhujwe n'iri jambo ari ryo ryatubyaye, tuvuka kubw'ijambo. Umuntu wese ariho kubera iri jambo. Ijambo yavuze ngo habeho, habaho. Ijambo wavuze ngo mureke tureme umuntu mu ishusho yacu ase natwe. Rero iri ni ryo jambo turimo tugenderaho uyu munsi wa none. Imana ibampere umugisha, mwarahezagiye. Reka dusangire ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka. Luka ibice bya 19, umurongo turakomeza tugere ku murongo w'10. Rero Imana yo mu ijuru ibampere umugisha. Mureke dusome iri jambo hanyuma twumve icyo ijambo ry'Imana rivuga mu izina rya Yesu Kristo. Dusome mu izina rya Yesu. Luka igice cya 19, mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka igice cya 19, umurongo waho wa mbere. Titire y'ijambo iravuga ngo ibya Zakayo. Birashoboka se ko waba uvuga uyu munsi ibyawe, cyangwa se harimo havugwa ibya runaka, harimo havuga ibya Fideli cyangwa se ibya Pascal, ariko uyu munsi wa none kuri uyu mugoroba Imana ishyize ku mutima wanjye ijambo ibya Zakayo. Mwuka w'Imana mpaye iri jambo kugira ngo turiganire. Birashoboka ko uyu munsi wa none waba hari ibintu byagusubije inyuma, byatumye uba mugufi, byatumye udashyikira ubwiza bw'Imana. Paulo avuga neza ngo twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana. Rero uyu mugoroba reka twongere turebe ikintu gituma dusubira inyuma, gituma duca twongera kuba bagufi mu mwuka, tukongera tugasubira inyuma, tugaca twongera kunezererwa Imana, ngo kwitunezererwa Imana ko itwishimira, ahubwo tukajya mu byacu. Hari ibyacu duhugiyemo uyu munsi wa none, hari ibyacu dufite byatumye tuba bagufi, turimo tujya gufata iby'Imana tugasa n'abasingira. Rero reka dusome iri jambo ry'Imana kugira ngo uze kubasha kubyumva neza. Ariko titire y'ijambo iravuga ngo gushaka Yesu ushyizemo umwete. Imana ibahe umugisha. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo riravuze ngo Yesu agera i Yeriko arahanyura, nuko hariho umuntu witwaga Zakayo, yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi. Ashaka kureba Yesu. Icyo ni icya mbere. Ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa, ariko ntiyabibasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi. Kandi akavuga ngo arirukanka ajya imbere yurira umuvumu ngo amurebe kuko yari agiye kunyuraho. Imana itugire neza. 5, Yesu ahageze arararama aramubwira ati Zakayo, ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. 6, arururuka vuba amwakira anezerewe. Yururuka vuba amwakira anezerewe. 7, abantu bose babibonye barivovota bati dorere agiye gucumbika ku munyabyaha. 8, maze Zakayo arahaguruka abwira umwami Yesu ati dore databuja umugabane wa kabiri w'ibintu
byanjye ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndabimuriha kane. 9. Yesu aramubwira ati uyu munsi agakiza kaje mu nzu, kuko nawe uri umwana wa Aburahamu. 10. Yesu akomeza avugira ijambo nakonogeho ngo kandi umwana w'umuntu yazanwe no gushaka no gukiza icyari cyazimiye. Imana ne duhana umugisha, mwarahezagiwe inshuti z'umusaraba. Iri jambo ry'Imana nurisoma uraza kumva cyo rishatse kukubwira uyu munsi wa none. Birashoboka ko waba warongeye kuba mugufi muri iyi minsi tugezemo, iyi minsi y'ibyorezo byahagurutse, byaba byaragusubije inyuma, cyangwa se ibyo wabonye ku bavandimwe byagusubije inyuma, ariko wari ukwiye kongera kwirukanka, ukongera ukirukanka ukajya gushaka uyu Yesu wazanywe no gushaka icyari cyazimiye. Reka twinjire mu ijambo neza. Imana ibamere. Hanyuma niko dusomye ijambo ry'Imana ritubwiye uko uyu mugabo witwa Zakayo yari umukoresha w'ikoro, kandi Bibiliya ikagaragaza ko ari umuntu mukuru ndetse wari wubashywe, nk'uko uyu munsi none dufite abantu bubashywe bakuru bagaragara ko ari bakuru, ariko iyo bageze kuri Kristo bahinduka abana batoya. Zakayo yari umuntu mukuru mu gihugu cye yari arimo, yari umuntu w'umutunzi, abantu bari bamuzi ko atunze, afite byinshi kandi bigaragara, ariko yari umuriganya, yari igisambo, yagendaga yiba. Imana nitugirire neza. Birashoboka ko kuri iyi gurupe hari wowe uri kwibisha suri ya mashini, birashoboka ko kuri iyi gurupe hari cyangwa se n'undi rozi kuwumva ku butumwa ari hirya no hino yibisha fagitire cyangwa se yibisha umunzane, ariko uyu munsi wa none nagira ngo nkubwire ngo ibyo byatumye uba mugufi mu mwuka, bituma Yesu ataza kukureba. Yesu niho yabwiye abantu bamwe bavuze ngo twakoze ibitangaza mu izina ryawe, ndetse twiyushya kuya mu izina ryawe, ariko Yesu arababwira ngo nimubanze mumenye neza ko amazina yanyu yaba yanditse mu gitabo cyo mu ijuru. Ibyo nibwo nimuze kubimbwira ndaza kubasha kubyumva. Iyo mwariza kwirata iki ngiki nkamenya neza ko amazina yanyu yanditswe. Amina. Yashatse kubabwira iki? Aha yari ashatse kubabwira ngo nimubanze mumenye ko ubwami bw'Imana bwabubazi, ibu mukaba mwaromesa ubutumwa bwanyu, ibyo mwakoze bikabifite ahantu byanditswe, bitaba byasigaye mu midugudu aho mwagiye mutambuka, cyangwa se hasigaye inkuru mbi, ariko mujye mwaje mubigaragaza ko mwabikoze mu izina ryanjye. Imana nitugirire neza cyane. Nshuti y'umusaraba, haleluya. Reka uyu munsi wa none twebwe duhagaze ku rubuga komera ukomeza abandi. Imana iha umugisha cyane ku rodonateri w'iyi gurupe watekereje gukomera ugakomeza abandi. Bibiliya igaragaza ku bantu bakomeye, ndetse ngo hari abasogongeye bakamenya ko Yesu agira neza, abo nibo bakomeye. Hari abandi bagiye bakomera baciye mu bintu bikomeye cyane. Tuyo tugiye dusubiye mu mateka ya Bibiliya cyangwa se abatubanjije, duhita tubona Isaka yaciye mu bintu bikomeye, tukaza tukabona Dawidi yaciye mu bintu bikomeye, tukaza tukabona abantu Abisirayeli bava muri Egiputa banyuze mu bikomeye, bashore n'umugabo witwa Mose. Ariko ikintu cyaje ko gikomeye cyane, Mose yarababaye akora ibintu bikomeye, biza kurangira atageze mu gihugu yaruhiye. Nawe byawe wabara waruhiye iki uyu munsi none wiga uvuga ngo Yesu azaza, Yesu araje, ejo yazaza akagukoreza isoni mu ruhame rw'abantu. Inshuti yanjye, inshuti y'umusaraba, reka uyu munsi wa none ibiri gutuma uba mugufi utabona Yesu neza, reka uyu munsi tubizibikire, twongere twegere Imana, dushake Imana, duhindure ingamba. Imana ishimwe cyane. Zakayo namaze gusoma kuri ye amateka, mbona ko Zakayo yamaze guhindura, amaze kumva ko hagiye guca umugabo witwa Yesu. Aba ngo uyu mugabo ndamubona nte ko arenze agiye kutambuka, ndamubona nte kuri uyu mugoroba. Zakayo arirukanka. Imana itugirire neza. Abonye abantu benshi bari kumubyiga ngo ashake kumureba, ashaka kugira ngo yacishe amaso muri rubanda abere ko yamubona byibura n'isura ye yonyine gusa. Yarayize ngo nimubona n'isura gusa byonyine biraza kuba bihagije.
Mana ishimwe. Ninza kubona isura ye yonyine biraza kuba bigize gute bihagije, ariko Zakayo arabigerageza biranga, nawe waragerageje biranga, aragerageza ngo ntibyakunda, arangije afata umwanzuro wo kwirukanka. Imana nitugirire neza. Mbese uyu munsi none uri kwiruka ku biki? Uyu mugoroba uri iki wirukankanye? Guhera mu gitondo saa 12 cyangwa saa 1 igihe watambutse ugenda ujya mu kazi, ujya mu bindi bitandukanye, mbese utahanye iki? Ariko Zakayo ngo avuga ngo fata umwanzuro ati aha simubonye, haleluya, simubonye ariko reka nirukanka. Amina. Afata umwanzuro wo kwirukanka, ngo amaze kwirukanka ngo agera imbere abona igiti. Mana ishimwe, haleluya, abona igiti. Inshuti yanjye, mu kwirukanka kwawe ukeneye umuterankunga, ukeneye umuntu uguhumuriza, ukeneye umuntu ugufata ukuboko, ukeneye umuntu wongera akakwegeranya akavuga ngo ibihumura turazabishyikira, tuzabigeraho, wihumagire ubyirukaho kuko hari uzabidushoboza. Ukeneye undi muntu. Haleluya. Zakayo ngo babonye igiti arakisunga, igiti aracyurira cy'umuvumu kimubera igiti, ngo arakizamuka. Imana ishimwe, ngo akizamutse agere hejuru. Haleluya. Ntabwo yigeze ahamagara Yesu, ntabwo yigeze avuga ngo Yesu ndi hano, ahubwo Yesu ahageze. Haleluya. Ijambo ryaranditse Yesu ahageze agenda yigiriye Yeriko. Abantu bamukurikiye bamubyiganaho, bagenda bareba uwo musore witwa Kristo, bagenda bareba mwene Mariya wambara ikanzu ikeye imeze neza, wambara urukweto rutaguzwe bataza rwaguriwe. Arangije amwe baramwitegereza, ngo Yesu ahageze arararama ngo areba hejuru. Haleluya. Arebye hejuru abonamo umugabo witwa Zakayo. Zakayo ntabwo yigeze amubwira amazina ye, ahubwo Yesu kubera ko akuzi, Korode we arakuzi, tuyise ibyo ubamo arakuzi, amanyanga ufite arayazi, yewe Jafeti we amanyanga yawe arayazi, yewe Mariroze we, yewe haleluya, yewe Yohaniti umva, amanyanga yawe yose arayazi, ibyo ubamo arabizi, ibyo ugenderamo arabizi, aho uryama arahazi, aho ugenda arahazi. Rero wewe icyo usabwa ni uguca bugufi. Haleluya. Ni ukongera ukamwemera, ukongera ukamwegera, kuko afite byose mu kiganza cye. Imana itugirire neza cyane. Harangije Zakayo ahari mu giti ngo atungurwa no kumva umuntu utamuzi nawe atazi amuhamagaye mu mazina ye yose, ati Zakayo ururuka. Haleluya. Atururuka vuba kuko uyu munsi ngewe nafashe ubwanzuro wo kurara iwawe. Imana itugirire neza. Mbese hari ntari igihe Yesu yaje ashaka kurara iwawe, ubwo warangiza ntumwumvire. Birashoboka ko Yesu yaje aje kurara iwawe, birashoboka ko Yesu yaje afite gahunda yuko ari buze kwinjira iwawe, warangiza uwo munsi ukarangara, warangiza uwo munsi ntushyireho umwete, warangiza uwo munsi ntumushakane umwete, warangiza uwo munsi numwegera n'imbaraga, warangiza uwo munsi ugasa n'umutaye umugongo. Uyu munsi wa none niwongere umugarukire, umuhindukirire. Yohana niwavuze neza ngo ibuka aho wavuye ukagwa, nurangiza uyu munsi wihane. Aho ni mu byahishuriwe Yohana. Ibuke aho wavuye ukagwa, yewe torero rya Laodikiya we, ibuka ahantu wavuye ukagwa, yewe Filadelfiya we, ibuka aho wavuye ukagwa, ibuka urukundo rwawe rwa mbere uko waruretse, yewe Tawatira, yewe Sumuruna, yewe torero ry'Imana, nimwibuka aho mwavuye mukagwa. Nimurangiza mwongere musubire mu mwuka, twongere dukorere Imana turi umwe, dufashanye, twegerane, tumenye abababaye nk'uko Yakobo yabivuze ngo itorero y'ukuri nimenya imfubyi ndetse n'abapfakazi. Mbese uyu munsi itorero mwasigaye dusura ahangaha turimo ducenshurwa, turi gushungurwa, turi ku rutaro, turi kugosorwa, abantu baducishe n'ijisho, nawe ukabyemera. Ese bimeze bite? Reka Imana yo mu ijuru yongere kumva neza, wongere wishakane umwete, wongere uyegere. Zakayo agira umwete, arirukanka cyane, asiga abantu. Reba umukoresha w'ikoro mukuru, umuntu wari usanzwe uzwi ko ari umutunzi, ari umunyagenda muri vewiti, agenda muri za ramunzini, agenda se mu mapajero, imodoka zihenze, amarangerova byazini zihenze zikomakomeye asanzwe zigendamo, ariko Musa afata ikirenge. Imana ishimwe. Haleluya. Afazabini enema yasika, afaditarabini mora, afata
afata ikirenge arirukanka, nta muntu uri atari kuri siporo batamufasha umuvuduko ngo ukore siporo wirukanke kugira ngo turebe ko umuvuduko wagabanuka, oya arazamuka arirukanka. Mbese uri kwirukanswa n'uduki? aho nibagutoye umuvuduko utazi igihe kurimo, stress y'iminsi, ibibazo by'iyi si birakuzunguje, birikubujije amahoro, bikubujije hepfo no haruguru, n'uryama ngo usinzire. Umwami we sinzi niba yaragiye, n'abasore niba ari muri konje, niba Imana iri muri konje ntabyo nzi, ariko wowe waragiye urasinzira. Usinziranye iki? Mbese usinziriye ku giki? Mbese uyu munsi none uhagaze ute? Haleluya, Imana ishimwe cyane. Imana nitugirire neza. Ndikumva hari ahantu dukwiriye kuva tukagira naho tujya, abantu tukagira itandukaniro ry'abadasenga n'abasenga. Abasenga bakaba bafite ubwo bahagaze, ndetse nuko bazwi, nuko bagenda, nuko baboneka imbere y'abantu, tukahindura isi. Imana tugirire neza. Mureke duhindura isi. Abasenga mwihangane duhindura isi, mwihangane aho isi kuduhindura twe tuyihindure. Imana nitugire neza cyane. Reka kugira ngo duhindure isi, twebwe isi tuyihindure. Aho kugira ngo ahantu tugeze haduhindure, twebwe tuhahindure. Aho kugira ngo ibihe biduhindure, twebwe duhindure ibihe. Imana ishimwe cyane. Bibiliya imbwira iki? ngo iyo turi kumwe n'Imana, y'intwaro z'Imana ziri kumwe natwe, turi kumwe nazo, ngo dusenye ibihome, dufata mbiri ibitekerezwa mu mitima. Imana ishimwe. dusenye ibihome amwanyemereye tugafata mbiri tugasenya ibihome. natwe uyu munsi none ibyakaduhindura tukabihindura. Imana nishimwe cyane. mureke tubihindure. ibi byorezo byahagurutse duhagaze mu mwuka umwe, tugahagara mu mwanya umwe, nk'intumwa z'i Yerusalemu zagiye mu mwuka umwe, zihagara mu mwanya umwe, zihuza umutima, zirangije zuzubona isezerano. natwe kimana tuvuzeho ko nk'u Rwanda ndetse nk'abasenga byongeye by'umwihariko, aleluya, nk'abasenga Imana by'ukuri by'umwihariko, hari kimana tuvuzeho kandi cyahindura isi, kigahindura ibi byose birimo bigaragara, tukabona byose biramanutse bigiye ku gipimo cyo hasi, aho kugira ngo bikomeze bizamuke. ibihe bye kubahindura. Nshuti z'umusaraba, Imana nishimwe cyane. Zakayo yakoze gikomeye cyatangaje Yesu, gituma Yesu avuga ijambo rya nyuma yavuze. ariko aho mu nzu kwa Zakayo abantu bamaze gutangara, batangazwa n'ijambo Yesu avuze ngo ndarara ururuka vuba, kuko uyu munsi ndi burari wawe. Habimana we ndarari wawe, yewe Zefania we ndarari wawe, umva Joseph we ndarari wawe, yewe John we ndi burari wawe. uyu munsi agiye kumva yumva ijambo riramanutse ngo uyu munsi arari wawe. abantu bose batangazwa nuko Yesu avuze ngo ararara kwa Zakayo. baratangaye ati nimwe mwabimenye ko Yesu nawe burya atakireba neza? yabaza kureba akamenya, yari kumenya uyu muntu uwo ari we, yari kumenya ko ari umunyabyaha, ntabwo ari gutinyuka no kugera iwe. Yesu yangije avuze ijambo rikomeye ngiye gusorezaho ngo ntabwo umwana w'umuntu yazanywe n'abazima, ahubwo yazanywe no gushaka icyari cyarazimiye. Imana yacu nishimwe. Mbese uyu munsi none wacu niwe Sara, ndamukunda pastor, jya kuraba ngo aho kuzuka utarapfa banza upfe, hanyuma ubonere kuzuka. weho wapfuye kuki uyu munsi? wapfuye ku ngeso zawe. Mbese warapfuye, urumva warapfuye ukenere kuzuka. uzukane na Kristo. Kristo yaradupfiriye, aradupfira ku musaraba. twese izo ni inkuru tuzi, ni amateka tuzi, kandi ibyo byarabaye. araza yigira umuntu. Yesu Kristo amaze kwigira umuntu, arangije aradupfira. ndetse ariko haleluya, mu kudupfira Imana ishimwe cyane. Imana tugirire neza. Imana iguha umugisha mushiki wanjye. Haleluya. Imana nishimwe cyane. Imana ihabwa icyubahiro ko yadupfiriye Yesu. abe yo uri kumvira ijambo ko yadupfiriye. mbese uhagaze ute? mbese uyu munsi none, haleluya, mbese uyu munsi none wowe wapfuye ute? niki wapfuyeho? zanjye so zipfuyeho se? mbese ubu ntukigenda na ya marari, bwa busambanyi ntukibufite, mwaguseke oya kwa kwishushanya ntukigufite, waba warapfuye se? niyo tugiye gusanga n'abantu uyu munsi none. Zakayo amaze gupfa yatangiriye ku bantu yibye, ati ndaza kubariha. Haleluya, ndaza kubariha. wowe uri kuriha bangahe? wowe mbese ni bande uri musubiza ibyabo? amanyanga ufite ninde wigeze uyakuyemo ryari? Imana nitugirire neza cyane. aranya ngo abo nambuye ibyabo bose ndabibariha.
haleluya. Abo nambuye nabambuye ntaramenya uyu mwami wanjye, ariko nkimara kumva uyu mwami, haleluya. Yesu yariyo ntego, Yesu yariyo kuba yabonye ko Yesu uyu Zakayo yashyizeho umwete, yafashe umwanzuro kuvuga ngo ngiye kurara kwa Zakayo ndebe ko hari ibintu bihinduka. Nshuti yanjye, emerera Yesu arari wawe. Iwawe araharara gute? Bibiliya ivuga iki? Imana yacu nishimwe cyane. Ibyahishuriwe Yohana 3:20 ngo ndamagaze ku rugi ndakomanga. Imana ishimwe, mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura nzinjiriwe dusangire. Mbese wowe ko ari gukomanga? Imana ishimwe cyane. Daniel 10:32 ijambo rikambwira ngo abazi Imana yabo, haleluya, ngo bazakomera bakora ibyo gutwara. Ariko haruguru gato kuri y'iryo jambo hakavuga ngo abaca mu isezerano izabayobesha kubashyesenga. Mbese uyu munsi wa none ntihari ibyo Imana yakubwiye uko uri ku gashyeshye kayo, irimo igushyeshyenga, irimo ikubwira ngo ibi n'ibi nzabikora, ariko ukabuzi kwe mufitanye wowe ufite, ukubaza imikorosi ryawe uko ubigenza. Kuramo amakorosi ku Mana, nta makorosi ahari, ku Mana nta madodani ahari ngo tuzafata haleluya. Nta dodani zihari, nta makorosi arimo, hari inzira imwe itomoye, ni ukwemera Yesu Kristo ko ari we n'ubukiza w'ubugingo bwawe, warangiza ukamwizera ko ari we nzira n'ukuri ndetse n'ubugingo, ari ntawe uzajya kwa Data atari umujyanye. Niba ari uzakujyana rero, nari nkwinginze y'umugoroba nk'uko Zakayo yirukase akajya imbere y'abantu agacebura akirukanka, nk'uko Eliya yirutse imbere ya Ahabu y'igare rya Ahabu, nawe akirukanka akajya imbere y'abantu, yarangiza kurira igiti. Yesu yahagera ati ururuka uyu munsi ndarari wawe. Yesu avugira ijambo kwa Zakayo, nagira ngo uyu mugoroba navugira iwawe mu mutima wawe. Wa mutima wawe, kingura umutima wawe Yesu awinjiremo. Nawe wa mutima wa Yesu avugire n'iri jambo, avuge ngo agakiza, haleluya. Buri agakiza ni ikintu gikomeye. Agakiza ni irindi jambo, ni ikindi kintu cyaje nk'impano, cyaje nka gift twabonye twebwe abantu twari dufite, ariko umunsi none abantu bagize gute? Barakesheje agakiza, kandi karaje ari ubuntu. Yo kaza kujya ku isoko benshi baba batagafite, nanjye mba ndi mu mutaka afite, kuko nabo tuzarane mfite kugura kano gakiza. Mbona n'ikiro cy'ibishyimbo kukigura ari hatari, n'ikiro cy'akawunga kukigura ni ikibazo. Umuceri wo turawibagirwa rwose, tukigira hariya tukifata nkaho utaribwa. Haleluya. Ariko nshuti z'umusaraba, mwanyemereye mukareka agakiza tukagafata neza tukakabungabunga nk'uko murabungabunga umutungo uri muri banki. Imana tugirire neza cyane. Niho Yesu yavuze ngo umuntu burya aho ubutunzi bw'umuntu n'umutima w'umuntu nihuba. Nawe nunyemerere umutima wawe ugende ube kuri Kristo, kuko ari ubutunzi bwacu buri. Imana nitugirire neza cyane. Nsoreje ahangaha nshuti z'umusaraba, Imana ibamere umugisha. Rero reka dusengane Imana kubwira ijambo umwami Imana ashyize ku mutima wanjye, tunumva twasenga Imana. Haleluya. Yesu nabagirire neza cyane, Imana ibashyigikire, Imana ibaha umugisha. Kandi iri jambo nkuko Yesu yabwiye Zakayo, ndetse ntabwo yabibwiye wenyine, yari mubwiye ari kumwe n'abandi bantu benshi cyane. Muhita nibuka Yesu ari kumwe n'abantu bari bazanye umugore bamufashe ngo yasambanye, barabwira Yesu, turabizi neza ko aha hari amategeko twari dufite dusanzwe Mose yadusigiye, ariko kandi baje kumugerageresha amategeko. Aravuga ati ngo iri tegeko rivuga gutya, ndetse ribyanditse mu itegeko nshinga ritugenga. Ibi ngibi byose byaranditswe n'umukozi w'Imana witwa Mose, yarabivuze arabitegeka, kuko ari Imana yabivugiye muri we. Aratubwira ngo umuntu wese uzafata asambana agafatwa rwose rwa mikono, uyu bazamuzana aterwa amabuye. None uyu mugore twamufashe kandi yasambanye, kuko biragaragara. Umugore nawe isoni ze ziragaragaza ko yasambanye, uko yicaye, uko bamuzanye bamuhetse, bamutendetse, bamucuritse, bamukubita, bamugira gute, biragaragara ko yasambanye. Icyo cyaha yagikoze, ariko bagikoranye bamushatse baramubura. Yesu nk'umunyabwenge uje kugeragezwa, Imana ishimwe, utarazaza binima ya sansoma, utarazanywe no gukuraho amategeko, ahubwo wazanywe no kuyakomeza. Arabwira abantu bose atumva, ndagira ngo munyemerere mbabaze ikintu kimwe. Muri mwe hari umuntu utarakora icyaha ngo wari umutera ibuye? Nshuti z'umusaraba, Paulo navuze neza ngo twakoze ibyari twashyira ubwiza bw'Imana.
uyu munsi wari ndakwifuriza ko washyikira ubwiza bw'Imana ukava mu byo wari urimo ugahindukira. Ndakubwira nanjye nibwira uyu munsi wa none, ndakubwira nibwira Mana nitugirire neza. Haleluya. Umva mada, ndakubwira nanjye nibwira wa mukobwa we, ndimo ndakubwira ibyo bireke. Haleluya. Imana nitugirire neza cyane. Yewe muko bireke, yiba kubwe ngo musura, manzu urebe ese uramusura afite iki, mbese mu kiganiro mufitanye kimeze gihagaze gite, mbese ni ikiganiro gifite umusaruro cyangwa ni ikiganiro arimo arakwinjiza ahandi mu wundi mwanya. Manzu urebe ikiganiro mufitanye ubone kumuha umwanya. Haleluya. Yewe musore, ndakubwira nanjye nibwira, waretse izo ngeso zawe, wavuye muri izo nzira mbi zigoramye z'amakorosi ukanyura mu nzira igororotse, Yesu akakuyobora. Wateye intambwe imwe yonyine, ko ntabwo natwe dushobozwa na Kristo uduha imbaraga, ariko Pawulo yavuze akavuga ngo dushobozwa na Kristo uduha imbaraga. Niba koko ushaka gutera intambwe, wateye iyo ntambwe imwe isigaye, Yesu akajya agagutereza n'izisigaye, kuko ari udushoboza, ari ufite imbaraga. Mureke dusenga Imana. Imana ibampera umugisha. Data mu izina rya Yesu Kristo, ndagushimiye kubwira ijambo ryawe, ngushimiye Uwiteka Imana nyiringabo ko unshoboje ngatanga ubu butumwa mu minota nari mfite yo gukoresha. Mana data wa twese, harenzeho iyi ngiyi. Uwiteka mwami wanjye, ndakwinginze ngo ukomeze gushyigikira iri vugabutumwa, ushyigikire data iri jambo urekeresha ibimenyetso n'ibitangaza. Umuntu wese wumvishe ijambo kuri uyu mugoroba ahindurwa n'umuburo urimo. Data nk'uko Zakayo yahindutse, nk'uko uyu mugore yahindutse, haba hatabonetse umutera ibuye, Yesu avuga ijambo aramubwira ngo mugore, ubwo ntawe uguteye ibuye akanagucira urubanza, maze singucireho iteka, ngo ngaho haguruka ugende, ibyaha byawe ndabikubabarire byose, ngo ahubwo ntuzongere gukora icyaha ukundi. Nanjye Yesu rero turakwinginze kuri mugoroba, twebwe nka gurupe komera ukomeza abandi, twari tukwinginze ngewe n'abagenzi banjye ngo wongere udukomeze, uduhe imbaraga zidushoboza kuva mu byo twari turimo, zidushoboza kwihana, zidushoboza gukora umurimo, zidushoboza gufata umwanzuro. Uwiteka Imana nuturengere. Haleluya. Mana udushyigikire, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Imana data wa twese, ndasenze mwami, nsengeye nyaguhora ku ngoma uyu muntu wabuze uko bigira mwami, ideni riheranye byamugoye, yabuze data n'uburyo kiyishyura, ubu wagiye kwirukana no mu nzu mwami, ndamusengeye mu izina rya Yesu, imbaraga zawe zikora imirimo kuri uyu mugoroba. Mana data, akimara guhindukiza umutima, yewe Yesu Kristo, akimara gutera intambwe, nawe nyaguhora ku ngoma haboneke ba Zakayo, abambuwe barihe, abari barabambuye babasubiza ibyo babambuye. Turasengeye amadeni, abaheraniye amadeni, Uwiteka Imana, hari abayafitiye abantu, hari n'abandi bayabafitiye. Uwiteka Imana nyiringabo, turasenze kuri uyu mugoroba ngo ukore imirimo yawe n'igitangaza, nk'uko Zakayo yatanze akazi kuri uwo mugoroba mwami, abantu bakabona ibyabo bigakubwa kane. Turasabye ngo Uwiteka Imana nyiringabo ushyire indishyi z'akababaro kuri abo bantu barababaye, barashavuye, nubagire neza, ubatabare nyaguhora ku ngoma. Tuzagushima nitwumva ibintu wakoze n'ibitangaza byose, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ikindi dusengera ababyeyi batwite, letobi enema ya sansoma, latida bini mora sansi kutalayini yasika. Mana turasenze, duhagaritse ibitero byose mwami Yesu Kristo. Ababyeyi bari bagowe, bagiye kubyara bibagoye, Mana bari kubyara neza. Haleluya. Mana rambura ikiganza cyawe, nk'ucyo warambuye kuri nyina wa Mose Yopedeti akabyara Mose bitamugoye. Abazaza bajya kumugeraho bagasanga yabyaye, Uwiteka we, reka ubarinde kubagwa mu izina rya Yesu. Mwami Yesu Kristo, nubarinde kubagwa. Kandi data, hayide samor lebeni kutayi nimora, mu izina rya Yesu. Mana tunetararije iyo mbaraga mu izina rya Yesu Kristo. Dusengeye data wa twese,
abakobwa byanze mwami Imana nyiringabo barambagizwa ntibikunde, turabasenyeye dukweho imivumo data. Ibi byose bagiye batongererwa, ibyo bakoreweho byose tubitesha agaciro kuri uyu mugoroba. Reka aboneke imbaraga zawe, umwuka w'Imana arushaho kongera gukora imirimo n'ibitangaza. Mana data wa twese, ubwo bahindukiye bakongera bakagarura ikirenge kuri wowe, Mana ubakorera igitangaza. Uwiteka Imana nyiringabo, niko dusengeye abantu bafite ibibazo bitandukanye, intambara zo mu ngo turazisengeye. Mana dusengeye ingo ziriho muri iyi minsi zatewe n'umwuka wo gusenya ingo, umwuka wo kuzigenza, wo kuzirukansa, mu izina rya Yesu. Mwami wanjye Yesu, uyu murozi data, nk'uko Papa Mose bivuze neza mu gitabo cyo kuva 20:17, akaba ngo umurozi kazi ntumukundire kwabeho. Data nako twanze kumuroza abaho mu izina rya Yesu Kristo. Icyo twanze ni ukuroga kwe. Data nyagora ku ngoma, reka aboneke imbaraga zawe. Nyagora ku ngoma, imigambi yose ya Satani tubirujemo, reka aboneke umugambi wawe. Byose tubiseye twizeye Imana data mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen.